quando ci stai guardando ti trova conda trova si ricana cani tu vitaho uyu munsi munyemerere abari hafi abari kure bari mu Rwanda bari mu bihugu bitandukanye ku migabane y'isi yose tubahaye ikaze muri kumwe na Ndacyayisenga Jean de Dieu uyu munsi rero tugiye kuganira ku nsanganyamatsiko nziza cyane ni insanganyamatsiko ivuga ku bunyangamugayo ubunyangamugayo ni ikintu cy'ingenzi mu buzima ni ikintu abantu bose bakeneye ni ikintu isi ikeneye ni ikintu umuryango ukeneye ni ikintu amagurupe akeneye ni ikintu amatorero akeneye ni ikintu cy'ingenzi muri buno buzima umwanditsi umwe ubutumwa bwiza bwaruka igice cya mbere umurongo wa gatandatu yaranditse ngo bombi barabakiranutse imbere y'Imana bagendera mu mategeko n'imihango by'umwami Imana bose ari inyangamugayo uyu ni Zakariya na Elizabeth Bibiliya itubwira bari inyangamugayo mu gihe cyabo cyose mu minsi yabo yo kubaho bose bari inyangamugayo barabakiranutse baririndaga mu byo bavuga no mu byo bakora ku buryo n'abantu babahamirizaga ko ari inyangamugayo Imana itugirire neza iyo usomye mu gitabo cyo gupfa ibice kuva ibice 18 gitabo cyo kuva ibice 18 murongo wa 21 hari amagambo avuga ngo kandi utoranye mu bantu bose abashoboye ubucamanza bubaha Imana n'inyangamugayo banga impongano ubahe ubutware bamwe batware igihumbi igihumbi abandi ijana abandi 55 abandi 10 amen hari igihe sebukwe wa Mose Yetiro yamugiraga inama kugira ngo abashe gushyiraho abacamanza bazamufasha kujya bakemura ibibazo by'Abayisraheli cyari igihe kitari cyoroshye kuko yirirwaga aca imanza bukira bukongera bugacya sebukwe abibonye aramubwira ati beta yuko watoranya abandi bantu b'inyangamugayo badakunda impongano ugenda ubaha bamwe 1000 abandi 100 abandi 50 abandi 10 buri muntu wese aca imanza bijyanye n'uko ashoboye Imana itugirire neza umuntu w'inyangamugayo wamukura hehe wamubona hehe wamubona gute mbese koko abaho mbese ni benshi cyangwa ni bake Imana itugirire neza ese ubundi ubunyangamugayo ni iki ubunyangamugayo ni igihe wewe imbere uhuza n'uw'inyuma ugaragara mu mitekerereze mu migirire mu mivugire n'imikorere byose bigahurira ku kintu kimwe cyitwa ibyiza ni igihe umuntu w'inyangamugayo ni igihe umuntu wacu w'imbere utagaragara n'uw'inyuma bahuje mu mitekerereze mu migirire mu mivugire mu mikorere byose bose bagahurira ku kintu kimwe cyitwa ibyiza Imana itugirire neza ubunyangamugayo ntibisaba ibintu byinshi na duke tukugaragazaho ubunyangamugayo nta hantu nta gihe na kimwe utagaragaza ubunyangamugayo ubunyangamugayo uguhuza n'abantu bazima ni
mu gihe gikwiriye ubunyangamugayo buhuza n'abantu bazima mu gihe gikwiriye ubunyangamugayo bukwirukanaho abantu badakwiriye mu buzima bwawe kuko nta bunyangamugayo bafite ubunyangamugayo ni umucyo kandi ujye ubasha gutorana n'umwijima ubunyangamugayo burenze ubuzima ubuzima ubunyangamugayo ntibushiturwa n'ibifatika ibintu ubutunzi icyubahiro ubwiza ndetse n'ibindi ubunyangamugayo ubwarwo burirwanirira ukuri ba Mordekayi baharaniye ukuri ukuri Yesu yaharaniye ukuri ba Yosefu baharaniye ukuri na ba Daniyeli baharaniye ukuri ubunyangamugayo n'ukuri ubwabyo ni intwaro ikomeye ubunyangamugayo ni intwaro twaraga abana bacu niba twifuza kuzasiga isi imeze neza ubunyangamugayo bujyana n'imitekerereze myiza n'ubudasa aba Yosefu ba Daniyeli aba Dawidi n'abandi bagiye batandukanye ubunyangamugayo bujyana n'imivugire myiza ishimangira imitekerereze myiza akanwa kacu kararema karazamura gakomeza abandi karakiza karomora ururimi rwacu ruteye ubwoba duhisemo kurukoresha iby'ubunyangamugayo n'ubutware ubunyangamugayo bujyana n'imikorere ntabwo bwirukankana n'ibyiruka cyangwa byihuta ahubwo ubunyangamugayo bugenda buke ariko bugakora ibizaramba bidafite inkomyi gukora ibyiza ni ingenzi kandi ni amahitamo Bibiliya iravuga ngo nukora ibyiza ntuzemerwa hari urwego wemerwaho nukora ibyiza Abeli yaremewe kubera gutambana umutima ukunze Kayini atambana umutima udashima w'ishyari n'urwango abona umuvumo udakora ntakarye kora ibyiza uzarya ugaburire n'abandi uzagira umumaro benshi kubwo gukora ibyiza kora ibyiza abandi bakwigireho nabo bazagere kure Bibiliya iti duhinduke rwose tugize imitima mishya kuko ariko kwikorera kwacu gukwiriye Abaroma 12 umurongo wa mbere n'uwa kabiri gukorera Imana nyakuri ni ukugira imitekerereze yagutse ikora ibyiza bifatika kandi bigaragara wazasigira abari inyuma ubunyangamugayo ni ubutwaro ukiriho na nyuma yo gupfa ubunyangamugayo ni intwaro irwana inakurwanirira aho utari ubunyangamugayo ni ubutunzi bwa none n'ubuzaza bugaragara n'ubutagaragara ubunyangamugayo ntibugurwa ahubwo burivukira mu muntu ubuhaye icumbi bukazamugirira neza ubunyangamugayo bugumana n'ubushaka kandi akabusigasira akanabugundira kuko burahenze ubunyangamugayo burahenze burarenze usaba ikiguzi kirenze mu isi uzakwitura ukiriho ndetse wanapfuye kuko warinze igihango cy'ubunyangamugayo ubunyangamugayo ni impano Imana irindira mu muntu
nk'ubutunzi buhishwe buzagirira ububitse umumaro none n'igihe kizaza. Ubunyangamugayo burakenewe igihe cyose, hose muri bose, muri byose, kandi mu rwego rwose waba urimo, ndetse cyane na hahandi batakureba, kuko ubunyangamugayo bwo ntibusinzira, buhora bureba inyangamugayo zibugundira. Urakoze, Imana ibagirire neza. Tubifurije kuba inyangamugayo, ukagundira ubunyangamugayo, ukabuharanira, kuko ufite ubutunzi bwa none n'ubutunzi bw'igihe kizaza. Gubwe neza, Imana ibahe umugisha. Usangize abandi hano amagambo y'ubwenge. Uzaba mugize neza nimuba inyangamugayo, mugaharanira ubunyangamugayo. Mwazanapfa mukagenda muri inyangamugayo, mukazasiga ubunyangamugayo, mukabiraga abana banyu, igihugu cyanyu, imiryango yanyu, umugabane wanyu, ndetse n'isi yose muri rusange. Imana ibahe umugisha. Mwe muri kumwe na Jean Dodie Ndacyayisenga ubakunda, nawe ubutaha n'amagambo y'ubwenge adufasha kuri buno buzima bwa buri munsi. Murakoze.